Imineza n'urukundo rw'Imana nzima tugushimiye ko wabanye natwe kuri uyu munsi mukozibwe uyu mwana umukize mukure y'imidayimoni byo kwiba mukure y'inyatsi yo kwiba bitavuga nta n'uwo mu Kristo tugitubura hano ngaha barabuze barabirukanye mu butayu ariko kaba ari Afrika mbanze mbabwira urumva ibintu by'imikino mugomba kuyireka urukumva uyu munsi tugomba kuba seriye iminsi yose urabona umuntu bakwisa kumwera nta kintu arimo aratamo umuntu urumva uyu munsi rero tugomba guhindura gahunda ariko menya ibindi kubabwira mutari kuvuga ko yanabaye kamanzana nazikuremo urabona tuba turasha icyumweru nta muntu n'umwe turimo turagira urumva kandi abajama bakaza bikarakasa hano bakiri birwaje mu bipangu baryama kuko bakajya twebwe tuba tumerewe neza urumva baje bakajya mu kiyobozi ngo tumeze neza uyu munsi ibintu bigomba guhinduka urumva tugomba gukaba urumva urabona twebwe tumaze gutera nuza nyinshi cyane abantu bamaze kutumenya urumva uribuka dore ko gutera mu kibaraga cyinshi urumva ibintu bari badukoye twebwe urabisi twebwe turazi urumva hari iburyo byaranze mu majyepfo no mu majyaruguru ibintu muri kubona ko ibintu biragenda gute no kwitwara neza kuko bari kuduhiga mu kwitwara neza ko twebwe turimo turahigwa ariko kwe ko utazwe urumva tugufitiye nuzu uyu munsi urumva tugomba kukupana umuntu ufite izihe gahunda uyu munsi mu twabo uyu munsi byakamisha kose ugomba kureka bwa bugoryi bwatugutuma ahantu ukagenda ukazana ugatangira ukayirakaza ugatangira ukigira seri tugaragaza ububandi bwa urumva hano uzomenya ko turi mu buzima bubi twebwe umenye ko mani nta muntu utugirira urumva twebwe hano hose tugomba ubu umupolisi atubonye yadufunga umuturage atubonye atuvugiriza induru kuko twebwe tumeze nk'abantu urumva tumeze nk'ibintu Imana yafashe irajugunye urumva ntidufate tushyira ahantu muri puberi mu bishingo wagira ngo turi pampegisi z'abantu urumva tugomba kuba serere urumva kuko nta muntu utugirira impuhwe nitutigira impuhwe nta muntu uzazitugira tugomba kuba nk'agafamiye urumva kandi ndabizi neza ko nitubishyiramo imbaraga turaguka cyagiye turi kuzamuka ko twabonye abantu bagiye gusenga bari abajama nanjye urumva niyo mpamvu nacishije mu nzira ndende kugira mbanze nyirabure kimenye ko nta mikino abisi badufitiye urumva nta muntu ugomba kugira impuhwe n'uyu nguyu n'umwe ko nabo nazindura bagera gute cyakora imbobo nuyibona ukabona umuntu umeze nkatwe uzamugiremo urumva nubona umuraro mu muhanda ukabona umuntu ugize utamerewe neza ubu ngubu uzamugiremo ariko byagusaba agafejo ugafite uzamutema byagusaba inzoga uyifite uzamusome ariko umuntu wundi usanzwe bro akumugiremo akamishoni dufite rero ntabwo bwakumuramo arangwa panze nyine hari abaniga abaga nyine n'abanye babiri kandi bari kumwe na cyarugara avuga cyakindi kikibo bafite urukapu kandi urukapu urabizi ntabwo kimwe n'amadolari ntabwo haburamo amafaranga menshi narabuze habayemo n'amafaranga cyangwa ashobora kuba ari amaturo yakusanyije akaba yazanye cyangwa urabizi ba pasiteri baba bafite bya iPad telefone pasiteri ariko umwungane anabuze ikirenge anabuze ibiceri yafata phone ariko baba banashyizemo amafone gatuma tuniki hano higa reba ku giti cya sipure kinini hari muri bwa butayu kuri rwa butayu hano harimo urutaro ihanda abakristo bakunda kuba bicaye urumva sinzi niho nyine twabonaga urimo werekeza situzi nimba ariho bari rumva cyangwa se situzi nimba yanatinzeyo gusa natwe twabarubiye kubera tuzi ko hari ubutayu none ugiye kugenda urumva uragenda ubinjiremo nk'umukristo nyine ariko ibintu byo gusenga turizi ntabwo bizi utazana ibintu byo kunywa amatabi byawe kandi nugera ko n'ingofero urumva ukigerayo utukuramo ingofero tukuramo ingofero tuyitereka witware neza niba nagira nawe unyiganyege urumva ubitwareho neza niba sinzira urumva ariko nabonye wa mutitwara ku iseta nawe bamujyanye wamujyamo nyine nawe bari kumwe gusa ko bashobora no kumuhindura barakorese nubaza we nugerayo ariko ntabwo yahinduka neza genda mutera imirongo ngiye buriya yatamutera cyane muri uyu muhanda ugaswita nshobora kumutera imirongo yatagira kandi uriya yanaturabuze umenye ko nawe ari kumwe nabo abakire ntabwo twamenye ibye niba ugomba kumenya ubundi dore timu ni batatu kandi wamugingo uzaramukurenze ku ijambo ryawe ujya ukora ibintu by'ibitangaza ndabizi umunsi ku wundi ukagenda udukorera ibintu byiza ariko mwami hari ikintu nshaka kunkorera mwami umuzimu ngendaho atsindwe mu izina rya Yesu imbaraga zawe ndabizi zirakora
umuriro w'umuzimu ugendaho, imbaraga yawe itsindira abadayimoni batsindwe bangendaho. Mwami ndakwinginze, wanyemereye umugore mwiza, ndakwinginze umfashe umugore mwiza, wanyemereye umwumve muri uyu mwaka, wanyemereye inzu, umuzimu mu izina rya Yesu natsindwe, mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana, ndabizi ko ukora imirimo n'ibitangaza, ndabizi ko imbaraga zawe zikora amanywa na nijoro. Ndakwinginze amafaranga wanyemereye uno mwaka uyampe Mwami, ndabizi kugira neza, ndabizi ibyo ukora birakomeye, ariko data ndabizi warabinyemereye. Uyu munsi ndi kujya kwaka akazi bikanga, ndagusabye ngo Mwami umfashe ukame. Haleluya Mwami, ndakwinginze umfashe. Ndaje gusengera mwirukana abazimu n'abadayimoni. Ubundi ibintu by'inzoga, ibintu by'itabi, ibintu byo kwiba no gukorakora ntabwo Imana byemera. Kandi ndabizi hari n'igihe kubera ko mwarigize imbobo mugende mugakubita n'ababyeyi, ariko ntabwo ibyo bintu Imana ibikunda. Amina. Vuga amena. Amena. Vuga amena. Amena. Mu butayu rero habamo ibyinshi bigoranye, habamo kunanirwa, habamo gucika intege, ariko Imana yo mu ijuru ubwayo niyo ikugororera imirimo myiza wagize gute wakoze. Nzajya gomeza ngo zengurukane mu butayu kugeza ubwo abazimu n'abadayimoni bakurimo bazavamo. Amina. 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 Ibintu byo gusenga rero mu butayu umuntu asenga gahoro, kubera ko murabizi ko mu gusengera mu butayu bitemewe. Ntabwo byemewe, urumva ko harimo no gusenga ariko bagasenga gahoro. Twagenda rero dusenge, twirukana abazimu n'abadayimoni batuma wiba, batuma udakora ibidakorwa. Amina. Amina. Mu butayu rero ntabwo byoroshye. Ushoboye byose Bana, ndabizi ko ibintu byose birushijeho, ariko umva ko bari gusenga, ushobora gukora ibirutaho mu izina rya Yesu. Ushobora Mwami kutuneshereza Mana yacu, ndabizi gukora ibikomeye ku manywa na nijoro. Imbaraga yawe ni nziza, ibihe byose urakwiriye. Ndabizi neza ugira neza, ibyo dukora Mwami urabizi. Tuzamurire Mwami Imana imbaraga, utuzamurire amahirwe, utuzamurire Mwami ibyo dukora, utuzamurire Mwami amahirwe y'ibyo dukora, tuzamurire umugisha, tuzamurire ibyishimo, tuzamurire amahirwe n'amahoro, tuzamurire umugisha mu izina rya Yesu. Abazimu Mwami Imana batsinde, bagende kure yacu Mwami Imana. Ibyo dukora ubikore Mwami Imana, ubishyire mu kuboko kwawe, ubihe umugisha mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana, ndabizi gukora ibikomeye, ndabizi kunesha abadayimoni bakagiye bikwiriye. Mabana nijoro uratsinda, mabana nijoro ujya ukora ibirushijeho, mabana nijoro ujya utsinda abadayimoni mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ndabizi gukora ibikomeye, komeza utugenderere, komeza ubane nambura icyubahiro. Ndabizi ko ushobora kuzamura imbaraga zawe ahantu hose ushobora kugerayo data mwiza. Tuzamurira amahirwe n'imigisha, utugirire neza mu byo dukora. Imbaraga zawe n'ubutwari birakomeye, abadayimoni batugendaho batsindwe. Uturinde inyatsi n'akarande, turinde abadayimoni b'ubukene, turinde abadayimoni b'ubukene bw'amafaranga. Tubisabye imbaraga zawe n'urukundo rwawe zikomeze zibane natwe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Mwiriwe Yesu ashimwe. Ni karibu rero hano, nubwo muhasanze ariko hari ibyo tuba twajemo hano, ntabwo tuba twaje gukina cyangwa kuganira. Hano tuba twaje gushaka Uwiteka Imana gatugirire neza. Ndi kubona uno muntu ari ubwa mbere duhuye, njyewe usanze hano nitwa Hagenimana Manifizo, nkaba ndi umukristo wa ADEPR, aba ngwaye ikaze mwene data, Imana nawe kwakire mu bayo. Noneho rero
nawe uratwibwira nawe ubundi dufatanye umurimo uyu muvandimwe nari nyine urabona ngewe nitwa Gahigi nanjye ndi umukozi w'Imana nyine ku rwa rusengero rwa Haruguru ku Irebero. yego nanjye rero narinje nyine hano mu butayu nibwo ngusanze nyine usenga ndabati kuva mpasanze umukozi w'Imana mugenzi wanjye turafatikanya ariko uyu mwana nk'uko mubona musanze ku mihanda nyine ni bamwe bo ku mihanda ibintu byo gusenga hari menya ntago abimenyereye ariko Imana ubundi wageze ku burinzi bw'Imana. Imana ntabwo ireba ngo urabizi cyangwa se ngo umaze igihe mu gusenga kuko na cya kirara yacyitayeho. Amina haleluya Yesu Kristo Mana nziziye byose kandi irabizi byose haleluya kandi zimugarukira. amen nuko rero nawe ubwo aratwibwira amazina ye hanyuma dukomeze dusenge Imana. wewe witwa nde nawe twibwire mwene data Imana kimwirenga ku ijambo ryawe banze ntabwo yarirengaho no mwana namubonye n'inaresha imbuga itangiye ndayibuze ariko kuko nayisize zaramu cyangwa utwohereza wamaze gusoma kuri ka mazuru kugira ngo ugende uri seri urumva ku buryo baramutse banakuvumbuye nta bintu by'imikino wari turisoza none widore mission tugiye kugura ugiye kugenda urumva utunekere tumenyere igikapu kiri aha ngaha ugiye ukuremo ingofero umere nk'umwana mwiza none batangira ibintu byo gusenga bitubacamo kandi hatagira umuntu umenya ko bagize gute abakandagiye ari niyo banagufata uzabatugeze uzabyikomereze tubabarire. gahunda ni ukumenya ngo niba bamfashe ugize n'amahirwe twanakira kugira ngo urabizi nera cya gipangu cyo kwa Fanda ukuntu byagenze kugira ngo murabizi ko nari isheni ya haguruka ugenda kandi utatinde uko ari vuru nari urarambutse asanga kama gira yushishikare shapu kandi uratinda usaga amazu urunira mboge ngito tuyohereje bro urumva tuba tugomba ko uramupeti nawe nyari n'ina namwana ngo uramujama nabonye ukomeje muri ya papa ya phone bro ngiye nahise namutinyamo ufite ububandi mu maso kuri sinzo mutima usigika yakona impa nambaye ngiye bira bintu binaciye tukagwa ku mafaranga nagura ibyaha yanywera ibimogi cyeka nyine urumogi mbonye ukuntu naruva cya gikapu cy'amafaranga atari wa muzungu nawe nyama gicishe ujye kuza wiya kire tuziranye Imana Jean Bosco. amen haleluya komeza haleluya. Akaba nsanze ku muhanda aba narinze ibintu byo gusenga ariko nkaba narinje kwifatanya namwe. amen Haleluya. mame mani ibicyubahiro ibihumugisha amen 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 dutangiza umwanya wo kwiyeza hanyuma tubone gusenga twikiranuye n'Imana Imana kugira ngo iduhe imbaraga kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mubone iki imbaraga. amen haleluya haleluya amen ndabanza rero niyeze Imana imbabarire kubeshya amen imbabarire uburyarya amen Imana imbabarire n'ubusambanyi amen Imana imbabarire ejo bundi nibyo telefone ikubabarire Imana inyize amen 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 Imana ikubabarire komeza mwene data Yesu Nyiringabo mbabarire ahantu naraye nibye ibigori by'abandi. Imana ikubabarire mu izina rya Yesu. Imana ikubabarire. Imana ikubabarire. Imana mbabarire kwiba. Mu izina rya Yesu ikubabarire. Amen ikubabarire. Imana ikubabarire. Imana mbabarire nsubire mu rugo. Amen mu izina rya Yesu. Imana ikubabarire. Kubabarire. Nanjye Imana mbabarire ejo bundi narasambanye. Naringiye gusambana n'ingurube y'abandi. Imana mbabarire kubeshya. Imana mbabarire gutukana. Imana mbabarire kwiba. N'ubu nari nagambiriye kwiba kiriya gikapu mwari muzanye. Ntago ari byo byari byanzanye gusenga ubundi sinzongere kubikora. Nubwo ndi umukristo ariko najyaga mbikora. Imana mbabarire. Bene data Imana itubabarirane mu izina rya Yesu. Amen. Hari indirimbo rero yari kugufasha ya gatanu mu gakiza. Yego. Ariko mbere yuko tuyiririmba hari ikintu mbonye. Ikintu mbonye kuri wowe gisa nk'inkoko narasobanukirwa ariko
kubera ko ari wowe ubizi wadusobanurira ibyo ari byo mbonye ikintu gisa nk'inkoko ku buzima bwawe Yesu Kristo yo haleluya iyo nkoko rero mwene data iyo nkoko narayibye maze kuyiba ndangije ndayijyana muri ya mazi bayishyiramo bagiye kuyiteka yishizemo amazi ashyushye yaranyishe ariko nyine nararokotse ntabwo nzongera kwiba mu izina rya Yesu Imana imbabarire Imana imbabarire n'uyu mwana rero nawe hari ikintu mbonye gisa nk'ubusambanyi sobanura ukuntu ubwo busambanyi bumeze imbere y'Imana umwana rwose duturanye wari wanyemereye akwemerera iki ko dusambana oya mu izina rya Yesu ntuzongere gusambana mu izina rya Yesu ibintu se ngo tubikoreshe oya ntuzongere wemerera Imana itanga ibintu byo gukoresha umurimo mubi wemerera Imana bikoresha mu gihe cyemewe cyiza Imana ese mu buzima bwawe amen amen ntagusongere rwose Imana iguha imbaraga kandi Imana ibakomeze amen reka turirimbane uyu muririmbyi amen aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye haleluya haleluya tugiye gutangira sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye none mu mutima wanjye huzuye ishimira umukiza wanjye n'igitangaza kuko nahawaga kiza ku buntu n'igitangaza y'umunyabyaha nahawaga kiza haleluya n'igitangaza n'igitangaza kuko nahawaga kiza ku buntu n'igitangaza ntibagirwe igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga mu haleluya gitangaza y'umunyabyaha haleluya gitangaza kuko nahawaga kiza ku buntu amen akadusenga Imana Imana yabanye natwe mu izina rya Yesu Kristo mwami nezerewe mwami urukundo rwawe bigumye ko ikigamanuka Imana nahise bro izere kuzanye inkuru nziza n'utazanye bwabo kananga bwawe yaje ko mbona uri kwishima sumbwire ko ndagufite akanyamuneza kare ko nukansikira wa muginga ubundi butsekera kintu nasetse kubera banze usome kuri mazutu twagusiga nta mazu asoma se yaduhaye nuza map zamishumiye myiza umve map ukuntu zihagaze rero umunsi damu cyago Rahira gaskita rugo utansitse kubusa byagenze neza byavuzwe byagiye bihugwa hayi nubwire ko byabagiwe basenze baba ngo kwanacuna ngo kinge nabwo nazi ibintu bamwe baravuga niba baravuga ngo zanuze utazizi ntabyo nzi ngere nagose unoze ibintu kugiye kugenda ngiye ugiye kugifata ese mukifata ugatufata ibintu biri mukabijyana imutere map mwebwe neza n'ubutasigarira ndaba ndirugura ndimo ndakuneye ubwo birumvikana ubu uzi ukuntu tugiye kuzipanga weho umva tugiye kujyana nyereka buhana umva naje mite tsengana nabo mite mbanza mbashishe mukuntu none naboti ataca ruguru igikapa itakigira gute atakirengana n'abatera steru n'abakakona ubuzima ukuntu babumeze bakubita map ko ujya nabyo imihanda bahita wamenya uwundi we ariko sikari njemba nagoswe man mwibuke ko nari nka cyakirara cyakiniga cyacu intu rwashema ruzi shema kwera tuzi urashema nawe nuko ugiye ntari anagiye kwamutera kandi ubunya yagoswe se bamufatisha ntacyo cyasize ngo cyahumirije ngo cyasenze ubu none murase ko cyagiye mu myuka natwe tugomba gukizwa akureka ni barimo amafaranga tujye bari yagiye none ukuntu muri cyonde zimeze urumva giye ni biga tujye kugira diti nyereka abantu urumva nanjye pe niceri muri bagutesha mbari hafi ndi haruguru nawe tukarenga ndaza gake tugifana dore n'ubukene mfite ndabikorana mana yanjye nabyo kuzana nuzo cikaho nari bibroti tukarenga mission ni uko nguko zinameze gusa umuntu bari kunyike n'ukuntu cyanjye nambaye agatuza ntago mani mazu tubayo barakurura yana kumazi kuzapfa
Wafu. tugiye guhita tukarenga kabare tugende mo ntabwo utojya uca ruguru urumva genda bacungira ntagenda mpite nijije ko yameze nk'inzoka mpite mera nkabo mfashwe ndabakubita n'ubuhanuzi ndetse n'abahanuzi ubatuburira byatanje tugende kirayo bro ariko kare tazana ibintu by'imikino wewe nabirenze man tujya n'uturacepfo kureba imutsi twaye oya turafata wica ruguru tuce hepfo kare viki imbere kuba amaze kumenya hano abadayimoni batuma twibwa abadayimoni batuma twiba twirukanye abazimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu topeke Kiniri na kwartemu biravura. Izo nkoko zibwe hengereswe banane uyu mwana umukize mukure imidayimoni byo kwiba mukure inyatsi yo kwiba mukure imidayimoni barabara basisekere Pakistani Tony Mana turagushimye Mana turaguhimbaje uri Imana ikomeye kandi uri Imana itabaye uri Imana iturengeye Mana turagushimye wishyirwe hejuru inkoko ingurube amafaranga igikapu bireke kwiba no abajura turabirukanye abajura ntituzongere kwiba ibisambo nyine bazongera gusamba mama turagushimye dushimye imbaraga zawe nziza tubabarire ingofero yambaye itewe Mana turagushimye rero neza n'urukundo rwawe kuri twe mu izina rya Yesu Mana yakoze rero yatumye tubana neza ariko wowe ntago twamenye uko witwa twibwiranye karutaraza ariko gusa nta kibazo ngewe se nyine ngewe urumva nyaboneka Patrick wakuze ariko kuza nako kantu rwose Mana izaguha umugisha rwose ni byiza rwose kandi uzakizwe ntukabingegera rwose hanyuma rero abakozi b'Imana sofashijwe yumvishe mu bugingo biturimo kugenda neza amina n'ubutaha uzagaruke kwirukana abasimu n'abadayimoni abakozi b'Imana tuzajya duhurira hano ariko buri wa gatatu dusenge Imana kwirukana abazimu Imana buri yarukuntu ibi bireba ibintu byose ikabona ni byiza yego Mana cyane haleluya ko rero reka dufate igikapu tutambikana hirya hasi oya ngende buce hano ruguru gatoya kandi reba igikapu mu izina rya Yesu we bigenze bite nese kigiye he wari wakizanye se cyagene turi gusenga nakizanye irambika cyaba gitwawe nawe kandi harimo ibintu by'agaciro igikapu cyanjye kuko duse kandi harimo ibintu by'agaciro n'agaciro gusa ubwo ninde twaye igikapu ntabwo twari turi kumwe